Mufata wukuzi wa wasaka, ubugenzu zibugagara gaje kwa ramaza pfuusa, bitewe n'imikoreshereze y'amazi itanoze. Dore ibyo ukwiriye kumenya no kwirinda. Iyo woza amenyo, ntukareke robine ngigume ifunguye. Vomera amazi mu gikombe ahubwo uba ari cyo ukoresha. Igihe woza ibyombo, wikoresha amazi aturuka muri robine. Ahubwo vomera amazi mu gikoresho cyabugenewe uba ari yo ukoresha. Toza kandi abana kumenya aho bakanda iyo bamaze gukoresha ubwiherero bukoresha amazi. Igihe ushaka kumanura amazi ajyana imyanda yo mu musarani wa kijyambere, banza ushishoze niba aho bakanda hafite bute ebyiri. Niba wakoresheje umusarani byoroheje, kanda buto ntoya. Igihe wakoresheje umusarani bikomeye, nibwo ukanda buto nini. Si byiza kandi gukandira buto zombi icyarimwe, kuko hari ubwo bituma amazi akomeza kumeneka. Niba woga amazi aturutse hejuru kandi ashyushye, wireka ngo amazi akomeze kumeneka mu gihe ugitegereje ko ashyuha. Yavomera ahubwo mu ibase cyangwa mu kindi kintu, kuko nayo ni amazi meza yakoreshwa ku bundi buryo. Dukoresha amazi neza, turengere umutungo kamere w'amazi. Ubu butumwa mubugejejweho n'ikigo gishinzwe amazi n'isukura, WASAC. WASAC. Dignifying life.